supposed to namubwira cyo icyo namubwira cyo nuko ashobora kugerageza agahimba ziriya ndirimbo ze adashimishije ibintu byo gukuza uburaya kandi uburaya mwisi hano nta terambere ririmo kabisa wende uretse business uretse bya bindi byo kwishakira imibereho cyangwa gushaka ibiryo n'iki byose ariko nta vision y'uburaya kabisa wende nje ndibuka umuntu twari amaze twamurira amadolari 300 ibihumbi bitatu Tumushyigikira muri kiriti Ano se ni hukore abane bo muri musakiri biraje none se ubu ngubu abantu urababona baza ni nkweto ko mbona hano ari mwigaraje yirega munya ngakajura gategereza ntabwo kagutegereza ntabwo bizi uba bakanisha mu byote baraziguha ngo rwose ngo ngatwara tudne ko mbona se ko mbona bose ko mbona zaje indi nziza babatazizanye buraba kwizi ikibazo ikibazo izigizi niza kazi ni maoneshe kugira ngo akaza kazi ko ngabona ntakuntu bamenye ibyo nkora hatari ni kwito ariko noneho abamaje kuzizana ndazikora ugahita bazijyana kuva mu gitondo umaze gukora nk'inkweto zingahe kuva mu gitondo umaze gukora nk'imigungu ibiri cyangwa itatu abanaguye n'icyayi n'icyayi ubwo se icyayi usomaho icyayi umva rwose ndakinywa ndakinywa rwose umva icyayi usomaho aha icyayi ndakinywa rwose naho kangufu kangufu karahenda bapfa kuyatuza ubusa se ngo wabona igihumbi abana bari urya ibirayi kandi ngo gihe ukanywa ngufu bawubyishe bawubyishe kabisa ariko bambwiye ngo uri n'umusani umuhanzi umbisi ibyo byonyine gusa Umva ari amateka na amateka umva banze nkubitaga freestyle hano numara kunkubitaga freestyle urata tugera none unyerekira hara neza siko bimeze ewewe umva cameraman shiramo kwaje umva bambwiye yuko uri umuhanzi urumva ugiye kubanza nkubitaga freestyle numara kunkubitaga freestyle turahita tujya hara hirya none ubinyereke neza abantu bose badahari yewe rero aka freestyle ufite nakangaka aka mbere mfite naka freestyle kabaye n'abategarugori nabahimbingoma twagiye re ngo umwari wese yarubahaga akubaha ababyeyi n'abana bato uwo muco karanduka akawukurana mwakongera iki mwari mwe komeza igenda ari nawe musa n'amahori wanyu rugero wehe ngo ndatera buhoro buhoro nyirabuhoro atanyumva akantwara ino ry'ikirenge wakarijyana mu bahanuzi musa iyo ni iyihe njyana se njyana yigisha abari n'abategari abari bikigiye kugira ngo babashe kugendera ku muco wa kera wo kubaha no kubana neza n'abantu ni R&B ni hip hop ni dancehall ni zuke ni yi ayo ngayo ni gakondo urumva kirimo umuco umva imana nayikubonyemo reka dukika abantu tujye hahandi wambyeyi abariho tujya abariho noneho tujya gukorera neza ikiganiro reka ni vuba vuba harya ngo uri umuhanzi none se ubu umaze guhanga indirimbo zingahe yewe wenda muri jyewe ndumva narahanze indirimbo imwe ya orchestre iyi ndirimbo ya orchestre maze kuyihimba biteye ko nta bushobozi ngo ngire umuntu nzamura wenda nane mbashe gutera imbere mu bihango byanjye bituma ncika intege ariko ibyo nzi yumbaje kubizingatira neza nkabishyira ahantu hagaragara mbasha no kubikora neza mfite numva n'ubushobozi ndumva byaba byinshi ntago byagarukira aho ngaho harya indirimbo rutubwiye ugiye kuturirimbira ni ni indirimbo ya nyakubahwa perezida wacu wa Repubulika biteye n'ibyiza dukorera ngaho dukubitireho nyine abantu bari kutureba noneho ubaryohereze
turaturwanda n'ibyiza birugize tuzatanga umuganda perezida wacu yanjubujije yaduhaye amashuri twangubujije amashuri y'imyuga twangubujije urubyiruko rurega twangubujije rugakuramya imyuga twangubujije twogeza amajyambere turaturwanda n'ibyiza birugize tuzatanga umuganda perezida wacu yanjubujije iyo ndirimbo yitwa ngo iki ni indirimbo yo kuratura u Rwanda rwacu kugira ngo tugaragaze n'ibyiza badukorera yuko n'ejo hazaza hari ibindi byinshi birenzeho wayise ngo iki iyo ngiyo nayise turatura u Rwanda n'ibyiza birugize wayihimbye ryari iyi ngiyi wenda nyimaranye nk'imyaka 10 imyaka 10 yose umusaza watangiye guhanga ukiri muto ntago ari none rwose erega burya guhanga ntago ari ibintu biba byoroshye ni ibintu biba biri mu maraso ntago rero wafata ikintu ngo ugitoragure ugishyire muri wowe cyangwa ugende uhita utwara imodoka utarayizi ubanza kubyigisha none ukabyiforomamo ukabyiyubakamo icyo gihe kubinoza ntago bikugora nasi iyo ndirimbo wigeze ujya muri studio se urayisohora sinakubwiye ko nta bushobozi nari mfite nta bushobozi wari ufite kugira ubushobozi nose ubonye ubushobozi wayisohora ni vuba vuba ahubwo none nayitubura mu buryo buhagije biteye ko mba ngiye nashyiraho n'ibindi bitero byinshi cyane kandi mba nabonye n'umwanya wo kubinoza neza none se ko numbisha uturimbiye agatero kamwe ubundi ifite ibitero bingahe iyo ngiyo ubundi nitonze neza wenda nashakira nk'ibitero nk'icumi ntabwo urabishaka rero ntabwo ari ugupfa gutoragura ni ugufata ikintu gifite ingenzi ugenda ugishyira hamwe n'ikindi ugishyira hamwe n'ikindi nk'uko nawe ujya ubikora nyine mu kazi kawe wapfa gutora ibintu byose ukabishyira hariya se ubu ngubu uramutse ubonye ubushobozi wahita uyitondeka neza ibintu bikaba neza uryamye mu rugo iwanjye ndatangira nkimajira nkibaza nk'akarimbo kanjye wagiye ashaka n'ibindi nkajya nongeramo na za mituweli nongeramo za koperative nongeramo n'ibindi umuyobozi wacu agenda dukorera ndetse na nkongeramo n'ibingibi byo guca nyakatsi izi ngizi zari ziri mu cyaro zagiye zicika ibyo byose bikabasha kugira ngo bijye mu iyo ndirimbo yanjye kuko n'ibyiza byose twagiye dukorerwa ntabwo umuntu yakwibagirwa ibyiza hari aho ujya uyiririmba mu birori se cyangwa ntabwo uratangira kujya uyiririmba ahantu muri rusange kandi nakubwiye yuko nta bushobozi ndabona ariko hariho nk'igihe none se ntimujya mugira nk'inama z'umudugudu buriya ntiwajya mukabwira mudugudu akaguha umwanya ukaririmba ibyo ngibyo wenda dushobora kubikora ariko byibura cyane cyane kubinoza neza urumva tuba dukeneye ubundi bushobozi ese nk'ubu ari nkawe waririmba washonje wabwiriwe nta kiri wari umusaza ntakumva iki kibazo ahantu kiri ikibazo urumva ko ari karande kabisa ariko wambwiye yuko ukorera ibiceri byinshi wambwiye yuko ukorera gitatu ku munsi baze nawe koko ibihumbi bitatu koko by'iki gihe urabizi ugiye ukabicamo imigabane wasanga nta kintu kirimo kabisa iyo wakoreye nka bitatu nk'umuntu ufite urugo ufite umugore n'abana ibyo bitatu bibasaranganya gute kugira ngo nabo bumve yuko babayeho neza ariko nawe urabizi yuko hano ku isoko riri hanze ahangaha ryacu mu Rwanda babizi ko ibiciro byazamutse uragira gutyo ukajya kugura ikintu cyaguraga 200 ugasanga 300 wagura udukara tw'ijana hariya nta nubwo twateka n'imboga n'isosi ubwo rero bituma noneho ufata bya bitatu ukavuga ati 500 n'ay'inzu andi 500 n'ay'akenda andi 500 ukayashyana kugira ngo wenda ushobora kwakira nk'umushyitsi cyangwa se nk'umuntu waje wo gusura ubwo urumva muri bya bitatu hasigara icyatanu cy'itanu ugiye ku isoko hano hanze nta kintu kirimo none se ubungubu nka buriya umuntu aramutse agushakiye uburyo winjira nko mu muziki uhita yari kuba wasohora ibihangano byawe ahubwo n'ibindi ntazi imana yahita ibinshyiramo vuba vuba ubu aka kanya ni nk'ibihangano bingahe wumva direkite umuntu agujyanye muri studio wahita ushyira hanze cyane cyane igihangano cya mbere nashyiraho hari igihangano najyaga ndirimba bitaga ngo wabana ba orchestre shanda stazi abana ba orchestre shanda stazi ni mukenyere mwese dukeje igitaramo ni mukenyere mwese dukeje igitaramo babekegare nabo bakumenye nabo mu majyepfo nabo bakumenye ni burasirazuba nabo bakumenye tugudugudu tugudugudu ino iwa
yacu mu Rwanda twifitiye twifitiye orchestre yacu Shanda Stars irakaramba iragasugira Shanda Stars nziza cyane ubwo ciramo ni ngoma nyine eh umusaza akira cyane abirenze none ubu Niko emeze nyine umva rwose none si indirimbo yawe itanga nk'ubuhe butumwa ni nk'ubuhe butumwa yowashyizemo wumva izatanga nko muri societe ya ubutumwa bwa mbere bwabamo bwa mbere urabona nk'urubyiruko rwa none ahangaha rukeneye ibintu byo gukora bitandukanye ashinze orchestre akajya ahantu habaye amakwe bashobora kumuha amafaranga sibyo agakora n'ibindi byinshi bitandukanye urabona nk'abantu bajya bagira ibintu batekerezaho ariko bakeneye no kwishima nyuma y'ibyo ngibyo ubwo rebyo byose urubyiruko rugomba kubikoresha kugira ngo rwishime kandi rugire gute runashyushye abantu banezererwe eh arya batubwiye ngo ufite imyaka ingahe mfite imyaka 43 43 eh gisupu supu uzikumuruta Supusupu ntago umuntu akujyanye nko muri studio ntago wahita umukura kuri hit kabura buduri bwese bwahita buvaho umana bitewe ko namaze kubona iterambere n'ugushaka ibindi birenze icyo namubwira cyo nuko ashobora kugerageza agahemba ziriya ndirimbo ze adashimishije ibintu byo gukuza uburaya kuko indirimbo ze zose zigendanye n'uburaya kandi uburaya mu isi hano nta terambere ririmo kabisa uburaya nta terambere tubaze aba basore reka nkubwire wenda uretse business uretse bya bindi byo kwishakira imibereho cyangwa gushaka ibiryo n'iki byose ariko nta viziyo y'uburaya kabisa Nose ngo muri za ndirimbo ze ni nk'iyihiri mu buraya cyangwa se amagambo arimo y'uburaya arimo naya ngahere reba nk'iriya ya mbere yahimbye urabona ngo amata kongo na amatomate ngo amabere yose ngo njya kumureba ngo ibiki n'ibiki ngo imisatsi yateretseho icyo ngibyo nta kintu byigisha urugiruko imisatsi muri viziyo turimo imisatsi ntago ari business eh amata kongo na amatomate amatomate si n'ibiki na amatomate yandi bateka se reka ngo munsi y'umukondo ngo byose ngo byara ngo na amacese amacese ni ibikize ibyo ngibyo ni ibintu bidasobanutse mani nawe ujye ureba kabisa ureba imbere hazaza ntago dukeneye ibyo ngibyo kuko hari uburyo kibikorwamo hari uburyo cy'umuntu abishaka inzira acamo niyo mpamvu rero tugomba gushaka ibindi bintu bigomba kuzamura urubyiruko ndetse bagafata n'imyumvire myiza kandi ndetse bakabikuramo n'ishuri ku buryo ndetse n'ejo hazaza babikoresha nabo bikabateza imbere naho ubundi se Supusupu mwese umuhanzi wa fake gute se kandi nose ahubwo se nkubeshye gute se ngiye nakubwiza ukuri urabiza ukuri kuraryana ariko rero kuvugisha ukuri ntabwo byica umutumiro nawe urabona umuntu urubyiruko rwa none ahangaha rugiye mu ibyo ngibyo ureba nabo dufite aho bumaze kugera nta kintu twaba turi kugeraho kuko rwaba ari rugupfa rusubira inyuma cyane ngaho gira inama umubwire Yera mana mugira nuko gushaka indirimbo nziza zubaka igihugu ziterambere ndetse zifite kubaka urubyiruko kugira ngo narwo ruzamuke naho bira ntago byazamura urubyiruko nawe buri yarebye uretse wenda bya ndi bajya bavuga ngo na maco yinda ngo atarushyigorora ariko amaco yinda rero ntabwo ari hariya dushaka turashaka amaco yinda yo gukora ikintu kagishyira hariya none uje ukakibyaza umusaruro ese biri ngombwa wanakiraga n'umwana wawe waraga umwana wawe kujya mu izo business z'uburaya cyangwa z'ubusambanyi cyangwa z'amata kongo n'amatomate reka reka umusaza wenda dusoza ni iki wabwira abari bari kukureba abakumvishe ese ni iki wasaba umukuru w'igihugu ko numvishe wanamuhimba indirimbo yewe ikintu navuga urabona kugira ngo ibintu bigende neza mu iki gihe ni uko dukeneye ibintu bitwubaka sibyo ntabwo tuba dukeneye ibintu bidusenya ariko cyane cyane tujyanye n'icyerekezo cy'umuyobozi wacu nyakubahwa perezida wacu ni uko tuba dukeneye no kugira ngo tutiriwe tumuvuna tutiriwe tumugora natwe bimwe muri twebwe tubyishakemo kandi tubyiyubakemo sibyo ntabwo ibyiza ari uko umuntu yahora asaba buri munsi ahubwo ibyiza yagira gute yamira nk'aho umushinwa wavuze ngo aho kugira ngo nkwigishe
kurya nakugira ngo nkwigishe kurya ife nakwigisha kuyirobera ukamenya kuyirobera icyo rero nacyo nicyo kintu kizima mba numva umuntu yabasha kugira ngo avuge mu iki gihe dufashe none president wacu kugira ngo kugira tumuvune nejo hazaza ajya twibonamo natwe kare tumwibonamo wambiye yuko uri tayari kuba wasohora ibihangano byawe uriteguye nivo bavuga cyane rwose vuba vuba ngo kubita ifu bigwiza kurira okay niba rero wifitemo impano hano dufite abakunzi badukurikira benshi cyane kuri ibyamamare TV urumva na abakunzi bakunda abantu cyane cyane bafite impano gira icyo basaba ubahe nimero zawe ubundi nange ngo cike nikomereze kayi basi yerereka nkubwire ubu ngo nta na telefone ndabona ahubwo ikibazo na telefone ndagira kabisa shyiraho iyo umugore shyiraho iyo umugore iyo umugore se gute kandi nkubwo nawe ntayo afite ubuse nawe ufite umugore man shyiraho iyo nkahita nyishyiramo ubu nta telefone ugira ngewe icyo mfite kabisa ni nomero za mobile money kabisa mfite ni simukadi mbika yonyine gusa none se iyo simukadi baramutse boherejeho ubuceri wazabimenya gute mobile money ntabwo uzi ko bikorana akorana ariko iramutse itari muri telefone nta kintu wabona burya ngo mobile money niyo wafata simukadi gukahita muri wese icyo ushyizeho kijyaho kabisa aho babwira simukadi babwira simukadi nzifite jyewe nzifite ariko ariko bite byawe ku buryo uzagira akantu abona anagaho jyewe nomero yanjye rero ya simukadi ni 0780633589 niyo nomero yanjye ya simukadi wagize n'ufite ubushobozi cyafite n'icyo ndusha urumva ko yahita anyunganira muri ba bandi barabamarine mu gishanga bibi barabajura nkabashima imana yuko nyiriho ubwo rero urumva ko umuntu wagira icyo ndusha yanyunga numva ko nyene umusada wabaye no mu bamarine bamarine ni abantu bameze gute ni ba bandi bibiraga mu gishanga ari abajura ariko twe twarahindutse mu buryo bugaragara twarahindutse kandi duhindura n'abandi tujya tubigisha kugira ngo nabo bave mu byo bakoraga baze biyubake niyo mpamvu usanga narihimbiye kudoda inkweto wakoreraga mu cye gishanga se iki cya Nyabugogo wabivuyemo umaze kurya nk'udutelefone tungaje ahangaha se udutelefone twari feki kuko icyo gihe twaryaga inoti zigaragara bitaracika nyine nka fone ya danje wariye yari ni iyi nka fone ya danje erega iza danje zije narabiretse sinakubwiye ko ubu nabiretse 2008 maze igihe narabiretse kabisa ariko ako kazi wumva ko gatari keza ntabwo kari keza kabisa nk'umuntu wigeze kurya ubuceri bwinshi wa muri yangahe wa muntu wese ntabwo wavuga ibiceri byinshi bitewe n'uko icyo gihe byari imifungo n'amadolari gusa amadolari nkangahe wowe nagiye ntibuka umuntu twari amadolari twamurira amadolari 300,000 kugira ngo ubireke noneho byagenze gute niki cyatumye ubireke urabona ko twagiye tujya mu bigo byinshi cyane bitugorora nagiye natangira ishyurongi njya ku gikongoro muri kirete gikondo natangiranye nayo kugeza ubu ngubu ariko ubu ngubu nshima imana ko maze imyaka ibiri ntongera gusubirayo bibiri n'umunani umaze imyaka ibiri utarongera gusubirayo warumbwiye ko aribwo wabiretse gutyo mvuga ko maze imyaka ibiri ntasubirayo bibiri n'umunani nibwo nafashe umwanzuro n'umutima byanjye binyemeza ko ngomba kubireka ariko ugumva mu iyo myaka abatarabibona neza bari bavuga ko ntarabireka kuko n'ubundi baza bavuga ngo umuntu ngo ngenge se umuntu mushiramo ari uko apfuye gereje kujya mfata umwanzuro raje kujya mbigaragarize ntangiye kudoda inkweto nzizo z'imyaka 13 ubwo urumva ko imyaka ibiri niyo mvuga yuko ntarasubira hari ubundi bajyaga bansubiza bazi ko nkibikora
ariko ubunize yuko umuntu arenganutse nta ukimbona n'igikoro sinyagera ubuse icyo gihe ntago wakoreshaga n'ibiyobyabwenge ntago wakoreshaga n'ibiyobyabwenge Yesu kurumba nawe koko nawe uri atete kabisa Yesu kuba kwiba utanywe ibiyobyabwenge ibyose tubikoye twabishwishwaga n'ibiyobyabwenge uwanwaga n'ibimogi umugi rwose n'inzoga eh naza n'inturire zikiriho ubuse warabiretse yabiretse ubu nago kibingo Bazano bavandimwe bajya babona nabahamya baje kunyigisha kabisa. Hano nogira inama utanga ku rubyiruko rugikoresha ibiyobyabwenge muri iyi minsi. Inama narugira nuko nabo bagomba gufata umwanzuro. Kandi gufata umwanzuro ni umutima w'umuntu. Iyo ufashe umwanzuro ubishyizemo ingufu n'ubushake, nta kibazo rwose urahinduka ukaba umugabo mwiza, ukaba papa w'abana, ukagira urugo nta kibazo. Ariko nibaguma mu ibyo ngibyo ni bibi cyane ku buryo bishobora kubageza ahantu hatari heza cyangwa se bakazanasaza nabi kurusha uko bari kuzasaza neza kuko umuntu uri mu ibyo ngibyo nta bitekerezo bizima agira nta ejo hazaza agira nta terambere agira niyo mpamvu reba nabo babishaka nimba bashaka kuzatera imbere bagombe kugiramo uruhare bafata umutima wabo baze batese ibiturimo nibyo cyane hagara ibyo bafata umwanzuro ugaragara umuntu wakoresheje ibiyobyabwenge ngaho gira nk'ibintu bibiri utubwira byububi bw'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge icyambere kibi cyabyo ejo hazaza ntaho bufite kuko ubutekereza nk'umuntu w'ikihebe urya ugahita umara nta kubika nta kuvuga ngo ejo nzatega nzagira ikintu kimbaza amafaranga nta kuvuga ngo ejo nzishyura mituweli cyangwa ejo nzishyura umutekano kuko icyo gihe iyo umeze gutyo ntabwo ubitekereza ubwo numva iterambere bari inyuma yawe ikindi cya kabiri noneho ni iki ngiki ushobora kugira ikibazo mu rugo ufite nk'abana urwaye cyangwa se nawe ntagubasha kubona amafaranga yo kwivuza ugurumva ibyo byose ni ingaruka mbi ndetse n'izindi nibagiwe kuko ni nyinshi zose ntabwo umuntu yazivuga urakoze cyane sawa nawe urakoze fata chance